Ibihe byiza kuri wowe ukomeje gukurikira gahunda za Buhuru Boy TV. Dore ingaruka eshanu zo gutekereza cyane ku buzima bw'umuntu cyangwa se ku buzima bwawe unkurikiye. Ese ijwi ryanjye ryumvikanaga ubwo navugagara ariko nabisubiyemo kenshi? Ese wa mugani baramutse barakinaga koko ugasanga bananyanga? Ibi ni bimwe mu bintu ushobora kumara umwanya wibaza bigatuma utekereza cyane, nyamara nunabone ibisubizo bya nyabyo. Gutekereza cyane ni bibi ku buzima bw'umuntu cyangwa se ku buzima bwawe. Ubusanzwe gutekereza ni byiza kandi birafasha mu buryo bwo kugera ku ntego zacu tuba twihaye, ariko iyo gutekereza birenze urugero biba bibi cyane ku buryo bishobora kurangira ubibabariyemo cyane. Ku bw'ibyo rero twifashishije urubuga rwitwa Harvard Medical School, tugiye kugufasha kumenya uko wakwitwara, tugutegurira ibintu 5 bikwereka ko gutekereza cyane atari byiza ubundi ubirwanye. Ni ibintu 5 twaguteguriye bikwereka ko gutekereza cyane atari byiza. Icya mbere, gutekereza cyane bigabanya imyaka yawe yo kubaho. Ikigo cyitwa Harvard Medical cyakoze ubushakashatsi ku bantu bari hagati y'imyaka 60 na 70 kugeza ku bafite imyaka 100. Bapima ubwonko bwabo basanga abantu bapfuye ari bato bari bafite ingano nkeya ya poroteyine, bigatuma ubwonko bwabo bukora buhoro cyane. Gutekereza cyane birenze rero bituma ubwonko bukora akazi kenshi, poroteyine ikagabanyuka cyane. Ntabwo tuvuze ko nutekereza cyane uzapfa ku myaka 30, ariko icyiza ni uko ugomba kwiyitaho birenze. Uri kumva? Ugabanye ibiguhangayikishije, wishime, ubane n'abantu wumva utuje, wumva ukunzwe. Ibyo bintu bizagufasha kurwanya ibitekerezo bigiye kure. Ikindi kintu wamenya ni uko gutekereza cyane bituma udasinzira. Rimwe na rimwe mu ijoro hari igihe bikugora ukisanga urimo gutekereza ku bintu bizakurikiraho umunsi w'ejo. Ibyo rero bikurura umunaniro ukabije n'uryame cyangwa se ngo uruhuke neza nk'uko ubikeneye. Ikindi kintu ugomba kumenya ni uko gutekereza cyane ushobora kwisanga warwaye indwara zo mu mutwe. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ubushakashatsi bwakozwe muri 2013 bwagaragaje ko gutekereza cyane ku makosa yawe, ku byo wangije cyangwa se ibyo wakoze utabishaka n'ibindi nkabyo bigukururira wowe uri kubitekereza ibibazo birimo kuba warwara indwara zo mu mutwe. Ikindi kintu wamenya ni uko iyo utekereza cyane ubura ubushake bwo kurya cyangwa ukarya bidasanzwe. Uzumva usa n'ushaka ibiryo cyangwa urye byinshi ku bw'agahimano, ariko bitewe n'uko uzaba ubiriye ku bw'agahimano ntacyo bizakumarira. Iyo uri kurya ukarenza urugero birangiza cyane, bikagira ingaruka no ku mubiri wose muri rusange. Ikindi kintu wamenya ni uko gutekereza cyane bigira ingaruka mu mibanire yawe n'abandi bantu. Iyo tumaze igihe kirekire dutekereza ku by'abantu batuvugaho cyangwa uko batubona, bidutera ubwoba cyane, bigatuma tutangira kubahunga, bikadukururira kwisanga twenyine buri gihe twigunze. Ugiye uhora utekereza ko abantu batagukunda, noneho nubavugishe, icyo gihe wahomba byinshi cyane, ukabura n'ibyakakugiriye akamaro ahazaza. Ni byiza rero ko udaha umwanya wawe intekerezo zawe ngo zikuganze. Umwanzuro wafata: niba ukunda gutekereza cyane, menya ko utari wenyine. Ubushakashatsi bwakozwe na University Michigan bwagaragaje ko 73% by'abafite hagati y'imyaka 25 na 35 na hagati ya 50
ni 2% by'abafite imyaka iri hagati ya 45 na 55 bakunda kwitekerezaho cyane. Ni ibisanzwe rero ko ikiremwa muntu cyose gitekereza, ariko si byiza ko wisanga, si byiza ko bikwibasira ngo wisange warabaye imbata yo gutekereza cyane. Dore ko kandi ibi bintu maze kukubwira haruguru byagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ndabashimiye cyane, nanjye reka ninywere ku mazi cyangwa se ikindi kintu cyatuma mera neza, ariko ndikumva nshaka icyo kunywa. Ndabakunda cyane, njye nari Olivier Haririmana, kanda subscribe kuri Buhuru Boy TV kugira ngo buri munsi buri munsi tujye twibanira mu biganiro byacu bitandukanye. Gusa nyine ikintu niyumvamo, icyizere mfite nuko aha hantu tuzahatwika one day, nzajya mfatamo utuntu turenze. Thank you bro, thank you.